Kugira abantu ko u Rwanda rwacu Perezida wa Repubulika Paul Kagame hageranye intero u Rwanda rugezeho n'umuntu waguye mu ndiba y'icyobo akagerageza kukikuramo ariko kurundi ruhande hari abantu bagerageza kumusunika ngo asubiremo mu kiganiro yagiranye n'abavuga ari kumvikana mu ntara y'Amajyaruguru n'Iburengerazuba kwa 11 Gicurasi 2021 inyakinama umukuru w'igihugu yavuze ko bagerageza kugira nabo u Rwanda barimo bahungiye mu bihugu by'amahanga ndetse n'abandi bake bari imbere mu gihugu basebye igihugu bakoresheje imiyoboro y'itumanaho n'imbuga nkoranyambaga kubari mu bihugu by'amahanga umukuru w'igihugu avuga ko nta ntera bashobora kugeraho irutiyo bariho mu Rwanda aho bagiye hose nta numwe rutoki umeze neza kurusha uko yagiye nta numwe rutoki niba hari uwo muzi muzambwire Anum byahiri bamwe bari abaminisitiri abandi bari abayobozi b'ingabo ba generali ariko muri abo bose n'uwagiye akora akazi ku bushoferi yageze hanze arakabura rusange Perezida Kagame avuga ko inzego z'umutekano arizo zikora ibikwiye mu kuburizamo ibikorwa by'abatifuriza neza u Rwanda ariko ku rwego ruhanitse akazirikana uruhare rw'abaturage abandi urabaza baba mu bihugu by'abaturanyi bafashe imbunda ngo bashaka kurwanya kurwana ngo bakureho ubutegetsi bo bazana ubwabo muna bangabo hasigaye imbarwa abandi bose babigerageje dufite factory zine bajyamo ukabashyiraho bagomba kujya zine the factory bona bamwe twahoze tujya ni RDF ni National Police ni umutekano ariko aba bajya kwitabazwa abaturage bakoze akazi kanini cyane abaturage nibo babanza nibo murongo wa mbere nibo banza kumenya abo bantu ndetse bagahangana nabo abandi bakabohereza kuri izo nzego zindi hanyuma ikiganiro Perezida Kagame yagiranye n'abavuga ari kumvikana barenga 300 mu ntara y'Amajyaruguru n'Iburengerazuba cyarangwa hanini no kwishima ibikorwa by'iterambere bigenda bigerwaho ndetse no kwiyemeza gukuraho inzitizi zindi z'ibikorwa bigamije iterambere ry'ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage Jean-Pierre Kagabo inyakinama mu Majyaruguru y'u Rwanda